Ukutwari ucishije
przyszłe mówi. I to ci zamanzywaczu. I gamujali, wypięty mi wincosy. Nie musimy maneu ni żuru. Omeri maneu. Hallelujah!
cansada, do sofrimento matar, e mandando o que precisava me matar, isso está na gente. Numa ata, vamos de pisar que mata por isso. Numa ata, vamos.
Mom!
Ubuzima hari mu ishimwe imbere
Imana yamwongeye ngo ngire no mukuru kuri
って音を見て落ち着くとは大手で起きる歌がないもう戦火に吹きつつあがるかこれらが言うなのままの前は見ておらびとともに現状する今まで見たんが殺人はいつまでに今これあらあさずかなる僕を返すればこんな僕を深くの無理をするごむらいからもう二人みんにまでさばくらまずあさなを見せるこれしんまんさなをしてくるまでかずむいやみんに歌であがることだおととさばすねして今になるらもう打てるかにくいらばどうせみらもよくちゃまさせるどうせしらもきかないらもさばらこの卒業はねっぽあへてげえかな今なまもぎりぎぐうたませずらのおたざきらもたぎはじちにないこのさじみらおてこりのしごめりうさきらもこかいせあくみさんよくちゃまさ今なんてくよくてだな今でも山なのうたにあかるのめいざたうらもみなまくんやめたれいざもりだ
Ni
imana ibintu bibitu kindi imana ibitaho gatigira mwishima muzima niwe wimbu mwishima muzima imana ibita iti imana ibana natwe kuhere kukuvuka kwa kugeza kuherezo niwe yavuze ngo nukuri kugirirwa neza n'imbabazi izanyuma y'iminsi yose ubuzima rero ubugeri muri palestine sose ntibwari bworoshye kuko bagombaga kubana n'umukumbi wabo kumanywa nijoro hariho imbeho nyinshi bahanganaga n'imbeho n'inzara n'izuba byo kumanywa nijoro hakaba imbeho nyinshi ariko hakaba n'inyamaswa z'inkazi zazaga kurya intama abongeri barisikaga ubuzima bwabo bakamutanga kubera ko ntabwo yagombaga guterana intama bagomba kuyobora umukumbi mu rwuri rwiza no kurushora uruhare rw'amazi agasuma kugira ngo ntihagire ikizisakuriza uri intama zikunda n'inka zikunda ahantu h'amazi adasuma ntabwo izisakuri ishoke neza bagombaga kuzirinda izi nyamaswa z'inkazi yesu nawe icyo cyatuma avuga ati njye ni umungeri mwiza umungeri w'intama atanga ubuzima bwe bw'intama ze dawidi ati witeka ni umungeri ntabwo tuzagenda duhumure neza 2021 umwaka uzaba mwiza nubwo isi buhana ibintu bibi ariko uzaba mwiza uhumure yesu ari kugenda ntabwo iyi zaburi itubwira ko tubwifuza rwose tuzayibona ariko ibikenewe byose imana izabona ubundi ntabwo ukenera ibintu bibiri bikuru ubwatsi bubisi bwo kurisha n'ahantu ho kunywa amazi cyangwa se gushoboka imana rero dusezeranya uzatumera umwungeri mwiza muri 2021 muzandike hanyuma tuzabivuga muri 2024 muzandike imana dusezeranya uzatuyobora iyo ntizabana natwe ituyobora kugira ngo tudatsikira urabona icyorezo n'icyago cya korona utazamura na cyo imana izaba ari uburyo bwiza bwo kwirinda hamwe n'amabwiriza duhabwa ibindi n'ibindi inshingo yawe ubone muri yawe nibyo bihumuriza hari inzira rero yo gukiranuka tugomba kugenderamo ntuzakora amanyanga ntuzakora amakosa ntuzakora amafuti kubera ko nta mugisha w'imana uzaza uri mu manyanga n'amafuti yose hari igikombe rero cy'igice cy'urupfu cyangwa se abandi bakita ngo ni igikombe cy'umwijima cy'umwijima w'ubuzima twareba imbere iki gikombe reka ngite gutya ni uguhungabana kw'imibereho y'ubuzima ibigeragezo duhura nazo umunsi ku wundi intimba mu mitima yacu ibi byose bigaragara nk'igikombe cy'igicucu cy'urupfu imana igusezeranya kuzabana natwe no gusubiza ibyifuzo by'imitima yacu imana izabatunganiriza ameza mu maso y'abanzi bacu ntuzahangayike abantu bakunze gukuta imitima kandi tujye dusaba imana imbabazi kubera ko indwara ya satani ni ubwoba nta kizatuma mu mugisha wawe utakugeraho habe nawe abakuru n'abakorikori bazazamuka habe n'ubwo abanzi bazahanguka habe n'ubwo satani abadayimoni bazahanguka ntibizabuze imana kuguha umugisha bizakugereye bizakugeraho ahubwo imana igusezeranye no kuturinda izahungabanya ubuzima bwawe ubundi umusaza muri palestine muri israel yakoreshaga amavuta agasiga uriya muntu waje amugana mu rugo cyari ikimenyetso cyo kumwereka ko amwubashye ikindi cya kabiri cyari ikimenyetso cyo kumwereka ari uwacu icya gatatu cyari ikimenyetso cyo kumwereka ko yakiriwe neza mu muryango ni uw'agaciro arubashywe yakiriwe neza mu muryango icya kane byerekanaga ko bamwemereye ko asurukirwa no kwisanzura mu muryango
imana ya idusezeranye dusiga baba imuka we uyu mwaka uzabona ko ubuze bitanga ushatse ndafite kuri beruka uzabona ko ubuze mudasanzwe uzabona ko ubusenge n'ubushaka amaso y'ima abantu b'insengero zafungwa abantu b'ubwoba yatubwiza kuri Instagram cyangwa se kuri Zoom nawe no ku matelevizi ariko uzaba umwaka wo gushaka imana umwaka wo guhura n'imana aha nicyo cyatumye mu ntego yacu twashyize hamwe wo kwiyegurira imana kuko guhindurwa gusa na Kristo gutunga umutima uwo unezerewe wishimira mu mwami Yesu ntimuzajya mubona abayeseka muri 2021 umwaka wo kunezerwa umwaka wo kwishima umwaka wo kwishimira imana Pawulo ni we mwana w'Imana muhore mwishima inezeranyemwe n'abantu bose kuko umwami wacu Yesu Kristo ari hano umwuka wera ni we uzatuma twishima ni we uzatuma tunezerwa asuka amavuta ku mutwe igikombe cyanjye kigasesekara ibyishimo n'umunezero imana idusezeranye umurage no kuzahora wo kuzahora mu nzu yayo iteka ryose yesu bibiri na 2021 umwaka w'ibyishimo umwaka w'umunezero imana izabanezeze imana izabishimire imana izabagirire neza imana ibara na buri wese ku isaha dushyira mu izina rya Yesu.